Muraho meze neza mwakabya muhire niyo video ya mbere muri 2020 ndashaka kubereka ukuntu usiga tiro yes urabizi ko isize tiro gusa neza niyo utakoze izindi maquillage biba bisa neza vraiment so ndabereka ndakoresha iyi brosse yitwa Spoolie n'iyi na tiro iyi ni Davis number 3 ntabwo bigaragara byarasibitse ariko ni ngombwa ko uyiconga neza kugira ngo uze gukora imirongo imeze neza. Hanyuma ndakoresha foundation Fit Me ya Toffee shape 330 ni Toffee caramel. Urabanza usokoze inkoni neza, hanyuma uca umurongo hasi uhereye aho ingoyi zitangirira. Ni byiza gukurikiza uko ingoyi ziteye, ntabwo uca umurongo icyarimwe mu turongo dutoya. Gerageza kwigana uko umusatsi uko ingoyi ziteye tuba duto, hanyuma ugaca undi murongo hejuru. Ndaguhera hagati ugiye ukora utuntu duto hanyuma ugasokoza gakeya kugira ngo ibintu bitaza kuba ari umukara cyane. Hano hagati kugira ngo usuzemo tiro neza ugenda uko usiga gahoro nabwo ukurikiza uko umusatsi uko ingoyi zigenda zimeze. Ugasiga aho zitari kandi ukaguma usokoza kugira ngo bitaba ari umukara cyane. Ndakomeza nsige ugana imbere aho ingoyi zitangirira gahoro. Hano ingoyi zawe zisa nk'izizamuka, niyo usiga rero usa nk'uzamura. Urabona ko birimo kugenda bisa neza. Muri 2020 tugomba kugira ingoyi zisa neza. Imbere ugasokoza cyane kugira ngo bibe naturel. Hanyuma leta nkoresha foundation. Ni ngombwa cyane gukoresha foundation cyangwa concealer kugira ngo tandukanye aho wasize ingohe naho umubiri uri. Ndakoresha kano ka brosse usigaho nkeya kugira bitaza kuba byinshi bikakuvuna, ndetse tumwanya uhagije wenda. Nakundi byiza ni gusiga gake gake. Ni maquillage yose iyo ushaka kubisiga neza ugenda usiga gake ugabanya, ukoresha brosse, ukoresha
wakoresha n'intoki, ariko urabona ko aho nashushanyije hasa neza. kandi icyo dushaka ni uko ingoyi ziza ziri naturel. Ari bya bindi usanga umuntu yasize concealer aho umurongo wa concealer wanyuze hagaragara n'aho ingoyi ziri. Cyose rero ugenda usiga buhoro, ntabwo ari ibintu ukorera rimwe. Hanyuma hano imbere ushobora gukoresha iyi brosse wakoresheje kuri concealer kugira ngo ugerageze kugabanya kilo irimo hano, bibe uniform. Urabona ko bisa neza. Na hano ngiye kubikora hanze ntari kuri kamera, ndagaruka mbereke ko byose nabisize. Kandi niba utarakora subscribe, ndakwibutsa gukora subscribe ubu ngubu kugira ngo ujye ukomeza kubona video nyinshi za makeup, guteka n'ibindi bitandukanye. Namaze gusigana hano, urabona ko bisa neza. Niyo utasiga indi maquillage ari ukuntu ingoyi iyo zisize neza ubona face ifite forme neza. Ushaka kujya ushaka bose, ushaka bose. Mwaka mushya muhire, ubabere mwiza. Vision 2020 Vision 2020 ibabere nziza kandi wabivuze. Merci, niba utarakora subscribe, uhe like kandi sharing n'abandi. Merci.